Bavuga ko iteka iyo uhisemo kumanika amaboko ku byo udashoboye ariko urushaho kwishima cyane, ariko nanone bavuga ko ibyo wanyuzemo n'ibyo waciyemo ndetse n'ibyo wahisemo kumanikira amaboko byose ubyibukiye iyo wegereje urupfu mbere yo gupfa ndetse bikakubabaza cyane. Bityo rero ntugatoteze abantu badashobora kurenza amaso ibyo babona, kuko byibura twese tuzishima nitumara gupfa. Uzi icyo bivuze? Reka nkwibutse wowe uri kumva iyi nkuru ko ku gice cya mbere tuyitangira umusore Lucas ari we wari urimo kuyitubarira. Igice cy'148 cyarangiye ubwo Harisi yari amaze guteranya insinga z'itumanaho, zarangiza kirangiza kuzihuza arahamagara nawe Edmond amwitaba vuba vuba bavugana ibyo tutumvise. Ubwo Harisi arushaho gucika intege azenga amarira mu maso, hashize akanya dutungurwa no kubona icyombo kimucitse, nawe amanuka buhoro buhoro yicara hasi. Twese tumwirundiraho tumubaza icyo bamubwiye, nawe mu ntege nke tubwira hatirizwa ijwi avuga ko twakererewe. Muri ako kanya bamaze kuvugana, atubwira ko bamaze gufata icyemezo cyo gutangira kwica imbohe zose ako kanya, bahereye kuri Jeremiya ndetse na Roseline na Deborah. Bakaba bamaze gufatwa abo bombi. General Nathan na Colonel Mariduke babigabanije ngo barare babinezezaho mbere yuko bucya, nabo babica bagakora ikirori cyo kwishimira intsinzi, nyuma bakajya gusinyana na leta amasezerano yo gusaranganya ubutegetsi. Umusaza ari Kimumakabe yarakomeje arambwira ati Lucas, ibyo nkibyumva ishyaka ryangurumaniyemo numva ubukana buranzamukanye, imbaraga zimbana nyinshi, mpita mfata icyombo mvugana na Edmond mubwira ko ndari Kimumakabe tuvugana, bitamusaba ko yakora uko ashoboye kose akampa umwe hagati ya General Nathan na Colonel Mariduke tukavugana. Nawe ambwira ko byahita bimukira mu byago akicanwa n'abandi, nanjye musaba kwitanga akemera agafatwa nk'umugambanyi, ariko mwizeza ko amagambo mvugana n'umwe hagati ya General na Colonel ahita acubya ubwicanyi bari bagiye gukorera imbohe, kandi nawe mwizeza ko nta cyaba kuko nkora uko nshoboye akagirirwa icyizere kurushaho, kandi bitagenze neza yihita ashyirwa mu mbohe ntibahite bamwica. Ibyo nk'ibimubwira ahise abyemera, ariko ambwira ko yamaze kudutegurira aho twinjirira tukinjira mu ishyamba ntawe utubonye. Ambwira ko nitugera ku mupaka utandukanye ibihugu byombi dusanga yashyizeho abarinzi bake, nyuma tukabona umunara muremure iruhande rw'ibumoso aba aricyo cyerekezo dufata kugeza twinjiye mu ishyamba indani, tuje twitwaje ibipimo n'ibikoresho byo gutegura ibisasu, kuko ari byo bizengurutse imbere tuhasanga ingabo nke tumere nk'abarazirangaje. Duhite tumanukira mu cyobo kigizwe n'amayesikariye, duhite twisanga mu kigo indani nyirizina, n'ibyanga tubanze tuzikore mu nzira, ibikurikiraho tuze kubikora mu buhanga bwacu. Gusa nituba dushaka gufata General Nathan na Colonel Mariduke turebe indake y'iburyo iriho ibendera ry'igihugu cya Masofa, ndetse hakaba harimo n'icyumba gifungirwamo imbohe z'umwihariko aricyo dushobora gusangamo Dr Jeremiya nawe nyirizina igihe tuba tuburijemo iyicwa ryabo. Naho imbohe zisanzwe zo zikaba ziri mu kizu kigali cyane kizitijwe senyenge, hejuru zisakajwe shitingi. Ako kanya Edmond nahise mubaza aho Roseline na Deborah baba bari, ambwira ko bo bari mu ndaki za Colonel na General nk'abagore babo b'iryo joro. Ndongera mubaza umubare w'ingabo n'imbohe, ambwira umubare wabo bose atabariyemo abamaze kwicwa. Edmond yamaze kumpa uburyo twinjira muri iryo shyamba, ambwira ko agiye kumpuza na General Nathan na Colonel icyarimwe, nanjye mubwira ko kimara kubaha icyombo amera nk'ubatorotse, akabihisha bagata umwanya munini bamushaka, bagahagarika ibyo bari gutegura byose n'ibyo gutekereza cyane, natwe bikaduha icyoho cyo kuhagera nta kibi na kimwe barakora. Nawe ambwira ko ageze aho barimo kubabariza Jeremiya bamubaza uko babona Harisi mbere y'uko bamuheraho bamwica. Akimbwira gutyo numvise acicitse, hashize akanya numva ikijwi cy'umugabo wumva ko cyanyoye ibiyobyabwenge byinshi, kuko cyavugaga ijwi rikaza risaraye n'ururimi rutava mu kanwa neza. Ako kanya hita mbaza uwonde watinyuka guhamagara General Nathan kandi n'uvuze izina rye ahita apfa. Nanjye mpita mubwira ko niba azi amateka, azi abamaka bari bo kandi badakangwa n'uwo ari we wese uva amaraso. Nkivuga gutya ahita yikanga, ambaza niba ndice yamana ari Kimumakabe. Ndamusubiza nturabyivugiye. Acyumva ko ari njye waratungurwa, ahita ambaza icyo mushaka havuga, ati ko bamaka biteka muhora mushaka kwigira intwari y'isi nkaho ari mwe mwayiremye, ibyacu n'igihugu cyacu mubyinjiyemo gute?
nanjye nahise musubiza nti ntabwo uri kwigira intwari, ntabwo ari ukwigira intwari kuko umuntu yitwa intwari n'abantu kubw'ibyo yabakoreye, naho ibyo kuvuga ko ninjiye mu byanyu byose byatewe n'amakosa yanyu kuko mwakoze ikosa ryo guhangara umukozi wanjye, bityo niba ushaka ko gahunda yo gusinyana amasezerano na leta agenda neza, reka uwo Dr Jeremiya byihuse utarabura byose nk'ingati imennye, kuko kizi cyaba iryo shyamba nahita ndirimbura mu isegonda rimwe. General Natani yahise aseka maze aravuga ati ibihugu bigize umugabane wose byarananiwe, none wowe uruhinja ruvutse ejo bundi ni wowe wumva waduhangara uri umwe? Banza umpe impamvu eshanu zifatika zituma ngutinya, naho ibyo wigize ngo urarengera umukozi wawe ahubwo ugiye gutuma tumwica nabi, tumukatagura urugingo rumwe rumwe ku buryo apfa ababaye agapfa akuvuma ko ari wowe umutanze. Nahise musubiza nti ngo urashaka impamvu eshanu zituma muntinya. Iya mbere nuko mwese mbafite ku rutonde n'umubare wanyu ungana n'ibihumbi 12,273, imfungwa 6,432. Icya kabiri gituma muntinya nuko Kelvin ari nge wamushize hasi agifata ubutegetsi. Icya gatatu nuko Harisi nawe mufite muri aka kanya n'icyombo cy'akaba aricyo turi kuvuganiraho aka kanya, ndetse ubu tuvugana akaba yamaze kunshyirira amashusho y'ibikorwa bibi mukorera imbohe n'ibyo mukorera abaturage, ku buryo mu kanya ngiye kubicisha kuri abamakabe televiziyo mbere yuko musinya gusaranganya ubuyobozi, ku buryo abaturage bahita birara imihanda bigaragambya. Bivuze ko kwica izo mbohe ntacyo biri buze ko bamarira, ahubwo nibwo mujya mu gihombo kuko leta yatinyaga ko bagabaho igitero ngo iticiramo imbohe. None rero ubwo muraba mwazishyize ibikurikiraho namwe murabyumva. Icya kane gituma muntinya nuko inama yo kwemeza imishyikirano yabereye muri Abamakabe hoteli, bivuze ko abaperezida bose ubu dufitanye ubushuti. Rero nshatse nabateranya nk'abashishikariza ko bagabaho igitero. Icya gatanu nuko aho murara nuko mubayeho byose mbizi neza, naho mu ishyamba mpazi neza. Kuva mu ndake muba miriho ibendera ry'igihugu mw'indani mu byumba byanyu mukaba musizemo umugore n'umukobwa ba Dr Jeremiya ngo murare mubinezezaho. Izo mpamvu zo kuntinya ntabwo zihagije, nongereho izindi. General Natani yese nsubiza ati ahubwo ndumva wagira ngo urumwe natwe, ndetse nawe urimo hano mu ishyamba rwose, ndumva uturenzeho, niba bishoboka twagirana ibiganiro. Ndamusubiza nti mbere yuko tugirana ibiganiro banza urekure Dr Jeremiya n'umuryango we ubambutse igihugu ubundi twumvikane. Yaransubije ati ko numva ushaka kundusha ubwengera, nkurekurire Dr Jeremiya, nubona icyo ushaka amashusho yacu ujye kuyacisha kuri televiziyo, ahubwo byaruta tukamwica tukishakira iyindi nzira ducamo dufata ubutegetsi. Ndamusubiza nti none nkora iki kugira ngo nyizere? Aransubiza ati ndashaka ko twihurira imbona nkubone, unzaniye ayo mashusho n'uwo musore Harisi tugahererekanya, nanjye nkagushyikiriza Dr Jeremiya ndetse n'umuryango we. Lucas General Natani nahise musubiza nti murumva nge ari iki cyatuma mbizera ko nta kibi mwabakozeho cyangwa mubashyikiriza ari bazima? Aransubiza ati kizatuma twizera nuko mbere yuko duhura muzabanza kwivuganira bakaguhamiriza ko ntacyo twabakozeho, ndetse icyo wamenye nuko umukobwa we n'umugore we twateganyaga kurara twinezeza tugiye kubimurira mu cyumba kimwe na Dr Jeremiya, akazabihera ubuhamya ko ntacyo twabakozeho. Nahise mubwira nti uwo musore ubahaye icyombo n'izo mfungwa zose mwashakaga kwica mugiye kuzikorera iki muri aka kanya? Aransubiza ati kuko imboho arizo ntwaro zidukingira guterwa, ntacyo tuzikoraho utaratugeraho ngo tumenye niba dufata igihugu biciye mu mahoro, demokarasi, cyangwa biciye mu ntambara. Naho umusore watugambaniye tugiye kumuhiga kugeza tumubonye duhite tumwica. Nahise musubiza nti uwo musore ararengana kuko amakuru yose nayahawe na Harisi, ahubwo nanjye uwo musore ndamushaka ari muzima mukazamumpa nanjye nkamuhisamo kubw'uko yanyimye amakuru namusabye yose, kugeza nubwo mukangisha kumwicira umuryango we, akambwira ngo ntabwo yahemukira umuryango we wa UG 44 ngo kuko ari wowe wamureze. Rwose uwo musore wemere guhara umuryango we n'intwari kurusha Harisi mfite ahangaha, kuko yahise ambwira byose ampa n'amashusho. General Natani yese avuga ati noneho Harisi niwe wadutanze, niba ari ibyo nushaka umwice, naho uwo musore w'intwari wanze kudutanga agahitamo ko twivuganira kanzi tumushake tumwongerera ipeti, ahita afata umwanya wa Harisi burundu. Ndamusubiza nti ibyo mukora byose uwo musore wansuzuguye ejo sinzamubure mu biganiro tuzagirana, kuko hari ubutumwa bwa mama we mufitiye, bivuze ko nimubura nta biganiro tuzagirana, kuko ntabonye uwo muntu wanyigizeho impirimbanyi ya UG 44 kurusha na Harisi wayirerewemo, byababera bibi. Ntabwo nshaka kumva ko yapfuye atari njye umwiyiciye. General Natani yese avuga ati umusore wacu kumubona bizaguhenda kubera ko ari we turimo kwizera muri aka kanya, ku buryo ari we tugiye kurindisha Dr Jeremiya n'umuryango we, ahubwo urumva twahurira hehe?
naramusubije nti ndakwisangira mu ishyamba, ejo mu gitondo tubanze twifatanye mu kirori wateguye nk'uko Harisi yabimbwiye. Natani yese nsubiza ati ndumva unyorohereje, ndagutegereje, gusa bwira Harisi ko kuba yikunze agatererana umuryango wamureze ari ubugwari buhanishwa kwicwa, ku buryo numudushyikiriza tuzahita tumwirangiriza. Ndamusubiza nti ibyo ntacyo bindebaho, kuko icyo ndeba ari ukubona Dr Jeremiya n'umuryango wari bazima, ndetse nkabona n'uwo musore watinyutse kunsuzugura ubundi nkagushyikiriza Harisi n'amashusho ushaka. Umusaza Arikimumakabe yarakomeje arambwira ati Lucas, namaze kuvuga gutyo mpita musaba kumpa Dr Jeremiya mubaza uko ameze, mwizeza ko ijo ngomba kumubuhoboza, nanjye mpereza General Nathan Harisi bavugana mutonganya impamvu yabagambaniye, nawe bumvisha ko nabanje kumuhondagura. Ako kanya mpita mwaka icyombo, mpita nsezera kuri General Nathan mubwira ko twongera gusubira mu gitondo cya kare, nawe ambwira ko antegereje, nuko ndakupa. Nkimara gukupa bose bahise bampa amashyi bambwira ko ndi umuhanga mu gupanga. Mushiki wanjye Britney ahita nsimbukira arampobera, abandi bankora mu ntoki. Adulise nawe ampa akadomo keza. Ako kanya Morgan ahita atubwira ko urugamba rwa mbere turutsinze nubwo intambara tutarayitangira. Ako kanya ahita atubwira ko umupangu uhindutse, ibyo kubanza gukora imyitozo tubara amasaha ngo tuzabinjirane mu gitondo bivuyeho, ahubwo tugiye kwata ku buryo tubinjirana mu gicuku batuje bategereje gahunda duhanye n'ibirori, ku buryo igitondo kiza kugera bose twabagose. Ibirori bateguye bikaba ibyo kubohoza imbohe n'abinjijwe mu gisirikare ku ngufu, ndetse bikaba ibirori byo gusezera ku isi kuri bo. Morgan yatubwiye ko ibyo kubanza kwiga urugamba neza no gukora imyitozo bivuyeho, kuko uburyo ndupanganye na General Nathan birahagije, igisigaye ni igihe cy'igikorwa. Nta byo gutinda yafunguye umutamenwa akurayo imyenda z'intambara imeze nk'amasarubeti yambarwa n'abakanishi, ariko ibyo bisarubeti byo bikaba byari bikomeye nk'uko imyenda y'abakomandi bikomeye. Akurayo n'inkweto za botini, nanone akurayo na maske zikozwe mu ishusho ry'urukundo, akurayo n'ibikapu byari byuzuye n'intwara. Dusaba ko buri wese afata iyo yambara, buri wese afata igisarubeti kimwe, inkweto na maske. Gusa Britney yabuze inkweto zimukuriye kuko yari afite ikirenge gitoya, bya bindi by'abakobwa bafite umwihariko wo kugira uturenge duto, byasabye ko izo twari tubonyemo ntoya bazipfukiramo ibisogisi. Nta byo gutinda yabadusabye ko ibisarubeti babyandikaho nimero y'imibare twahisemo ngo tutaza kuyoberwana. Buri wese bandika nimero ye ku mugongo no ku kuguru. Nje banyandikaho nomero 13, Harisi bandikaho 18, Taiga bandikaho 4, Britney bandikaho 17. Ibyo Jonas na Romero bambara byo ntibirirwa babyandikaho. Twongeye kugira ikibazo cyo kwibaza uburyo Britney yambarira igisarubeti ku kajipo gatoya k'akazi yari yambaye, kandi nta mwanya wo kujya guhindura imyenda twari dufite. Adulisa ahita duha igitekerezo cy'uko bagurana akamuha agapantaro yari yambaye. Ako kanya Morgan abakingurira icyumba bajya guhinduranya imyenda, bagaruka baguranye byose kuva ku dukweto twa siporo, agapantaro n'agatisheti, ku buryo uko twaje Doris abyambaye ariko Britney yari abyambaye. Ako kanya Doris ahita babaza niba n'utwenda tw'imbere baduhinduranye, bahita bavayo ngo bamukosore ntazongere kubaza ubusa, nawe ahungira kuri Harisi amukingira ikibaba avuga ngo Doris humura ntawe uzagukoraho mpari, kuko naremewe kukuba hafi by'iteka. Lucas Harisi yamaze kuvuga gutyo, Doris ahita yikanga yubura amaso areba Harisi mu ndoro yuzuye ubwuzu, amusubirishamo ibyo avuze. Ako kanya Harisi ahita afatwa n'ibyunzwe, amubwira mwikiza avuga atabanza wumvise nabi cyangwa nkaba mvugishijwe, nubwo umuntu avugishwa ibimurimo. Oya nako twerekera urugamba turimo gutinda. Harisi yamaze kuvuga gutyo, Doris na Britney bahita barebana bakubitana ibiganza baseka basubiramo ngo umuntu avugishwa ibimurimo. Ako kanya Harisi na Doris bahise biyakana n'amasoni menshi. Harisi ahita afata agakapu ashyira mu mugongo atubwira ngo turimo gutinda gitera intambwe. Papa we Jonas ahita amufata ukuboko amubwira ati Harisi mwana wanjye, ndabona uri mu bihe nanjye naciyemo nkiri mu kigo cya SRSS, ariko tuza ntiwumve ko byacitse kuko ntawe bitabaho. Gusa aka kanya atekereza ku rugamba cyane, uzarusoza usohora kari ku mutima, kandi ndabyizeye bizagenda neza. Lucas Jonas yamaze kubwira Harisi gutyo, nawe agerageza kwishakamo umutuzo. Dutega amatwi Morgan, nuko Morgan atangira kudusaba kwitanga turwanira abantu, atubwira ijambo ryazanywe na Jordan Makabe rivuga ngo uburemere bw'icyo winjiye mu rugamba uharanira iteka burusha uburemere bw'intwaro n'ubwinshi bw'ingabo. Lucas Morgan akomeza atubwira ati twinjiye mu rugamba kubw'ubuzima, mu gihe abo duhanganye barwanira politike, kandi bikize ku munzani ubuzima bwarusha uburemere politike, nubwo politike yica ubuzima, ariko kandi nanone ntabwo politike yabaho nta buzima, bityo aha niho uburemere bushingiye. Kubw'iyo mpamvu mureke mbaho n'urugero.
ubwo twari mu ntambara yo guharanira ubwigenge, igihe Matatias Makabe yarimo kudufasha kwirukana abakoloni muri kavukire yacu ya Kentrone, bamwe muri bagenzi bacu batinye uburemere n'ubwinshi bw'intwaro z'abakoloni. Matatias Makabe abakomeza bumvisha ko gutsinda urugamba atari uburemere n'ubwinshi bw'intwaro, ahubwo gutsinda urugamba ni intego winjiranye mu rugamba. Abibutsa ko abakoloni baturwanya kubw'imitungo yacu n'icyubahiro cyabo gusa, mu gihe twe turwana kubw'ubuzima bwacu n'ahazaza h'igihugu cyacu. Ibyo bituma dutsinda urugamba dutsindishije intego y'icyo dushaka kugeraho, kandi no mu buzima busanzwe ufite intego ikomeye niwe utsinda cyane atitaye ku bikoresho yifashishije. Rero namwe mugende mwishingikiriza intego mujyanye ku rugamba ariyo kurokora ubuzima bwa Dr Jeremiah n'umuryango we ndetse n'imbohe muri rusange. Nanone uru rugamba ni inzira yo kurokora ubuzima bwa Tesi buri habi cyane, ndetse nanone gutsindira urugamba birarokora ubuzima bw'abaturage muri rusange, kuko igihe ibyihebe bigize umutwe wa UG44 byafata ubutegetsi nta kindi cyabaranga uretse iterabwoba n'iyicarubozo. Ngaho mugende murwanye ikibi muharanira ubuzima bwiza bw'abantu muri rusange. Lucas Morgan yamaze kuvuga gutyo badusaba kwitoramo umugabo w'ingabo, basanga agomba kuba hagati yanjye nk'umuntu wifitemo impano yo kuyobora urugamba nk'abasokuruza banjye na Harisi usanzwe azi neza abo duteye n'abo duteye. Birangira ari njye bagize umugabo w'ingabo kuko ari njye ufite umutima ukomeye. Nyuma yo kumva amagambo maze kuvugana na General Natani, ako kanya bahise bampereza icyombo tuza kuvuganiraho. Harisi nawe bamuhereza icyo asanzwe avuganiraho na Edmond, baduhereza n'imbunda tuza kwifashisha mu gutanga sinyare mu gihe icyombo biba bidakora neza. Batwereka amabara tuza kurasa mu kirere, agasobanura icyo dushaka kuvuga. Bakomeza batubwira ko niturasira ibara ry'umutuku biraba byerekana ko dukeneye ubutabazi. Ibara ry'ubururu rikaba rivuze ko urugamba turusoje, duhamagarira indege kuza kudutabarira kimwe na Dr Jeremiah ngo azavure Tesi. Ibara ry'icyatsi tukajya turirasa buri nyuma y'iminota 30 twerekana ko turi kurwana ariko ntacyo turageraho kandi nta kibazo dufite. Bivuze ko iminota 30 nishira tutarasha isasu na rimwe. Barumva ko ibintu bitameze neza, bibwirize baza n'ubutabazi bwihuse. Ako kanya Morgan yasabye Britain ko ari ufata iyo mbunda, ahita mwambika n'isaha iregeye iminota 30 ku buryo buri uko iminota 30 yuzuye ihita iririmba. Tayiga bamuhereza jomere ngo abari udufasha gukurura ibiri kure. Harisi bamuha igipimo apimisha hari ibisasu, akabitegura nk'umuntu watojwe kubitega no kubitegura nta byo gutinda. Badusaba ko dusohoka muri uwo mutamenwa tukerekera. Mu gusohoka dusigamo Jonas, Romero na Max ashabari gutunganya ibisasu biremereye baza kurimbuza ibikorwa bya UG44. Dusohoka mbaza Morgan aho baza gukura indege bifashisha, ambwira ko hari indege ebyiri papa wanjye Jonathan Makabe yari yaratumijeho, harimo imwe y'umwihariko n'indi ishinzwe ibikorwa by'abamakabe muri rusange, ariko akaba yaratabarutse amaze kwishyurira indege ishinzwe ibikorwa by'abamakabe muri rusange. Ariko mu gihe uruganda zakorewemo rwateganyaga kuyimwoherereza nibwo yaje kwicwa, ndetse nawe nk'umuntu wamuhoraga hafi nka nyirarume ahita afungwa, bituma indege uruganda ruba ruyibitse. Ariko kimara gufungurwa yihutiye gushaka impapuro z'ubwishyu asaba kuyohereza. None ubu tuvugana ikaba iri mu nzira iza. Morgan yamaze kumbwira uko byifashe, nishimira uburyo akomeje kuba hafi umuryango w'abamakabe. Ndamushimira nawe anyiseguraho kuba indege y'umuryango itangiye ikoreshwa mu ntambara ku buryo ishobora no guhita ituritswa bigatera igihombo gikomeye abamakabe. Nanjye mpita mubwira nti kuri iyi si cyambere ni ubuzima, naho ibindi byose ni ibishakwa, kandi bishakwa n'abantu bafite ubuzima. Bityo niyo byasaba gutakaza abamakabe hoteli, abamakabe televiziyo ndetse n'ibitaro by'abamakabe kugira ngo abantu bagire amahoro cyangwa bagire ubuzima bwiza, nabitanga. Kuko no kuba ibikorwa by'abamakabe bikomeje kwaguka byose biterwa n'abantu, kuko batariho n'ibikorwa by'abamakabe ntibyaba biriho, kubera ko hoteli ikenera abantu bayigeramo bagasiga amafaranga, televiziyo ikenera abayigura nk'abayikurikirana tukinjiza amafaranga, ibitaro nabyo bikenera ababyivurizamo bagasiga amafaranga. Ibyo byose bikazamura umuryango w'abamakabe. Bivuze ko abo bantu badahari cyangwa badafite amahoro, n'ibikorwa by'abamakabe byose ntabwo byabasha kubaho. Lucas namaze kuvuga gutyo se bose baranshimira, bambwira ko iteka ibyo mvuga byose biba ari ukuri. Morgan ambwira ko indege ya private igenewe njye n'umuryango wanjye isigayeyo ngomba nayo kuyishyira mu mishinga yo kuyishyura. Mubwira kuko kuri kose ubukungu bwongeye kuzamuka ku rwego rwo hejuru ku buryo ntabura uko nyishyura. Naho ambwira ko tuzabanza kubara neza tukareba niba nta cyuho byadutera, ubundi tukayishyura.
Ibyo twamaze kubipanga gutyo, tugeze hanze Morgan tujya imbere. Mu kanya gato tugeze ku modoka ikomeye ifite ibirahuri bya fime kandi itagira ikiyiranga, tubwira ko ariyo tugendamo. Ntabyo gutinda dupakiramo ibikapu nibyo twambara ku rugamba. Ako kanya ndahindukira ngaruka aho Adurisi asigaye, muhobera musezeraho mu mpungenge nyinshi, nsaba kwirinda nkamugarukira ndi muzima. Nanjye mubwira ko kubwe ntsinda urugamba nkamugarukira nzanye intsinzi nk'ishema ry'umuryango wacu. Amaze kumubwira gutyo, muhagato akadomo mu ruhanga rwe rwiza, nawe ampa akadomo ku munwa. Turarekurana, ndongera mpobera Doris musaba gukomera, muhumuriza mubwira ko Harisi nta cyaba. Acyumva mvuze Harisi agira isoni, areba Harisi wari wamaze kwinjira, arongera areba hasi asanga Doris amwishingikirizaho. Nsezerano kuri Morgan ansaba gufata neza icyombo ku buryo itumanaho ritaza gupfa. Nanjye mwizeza ko tuza kubikora neza. Nawe ambwira ko abonye message imubwira ko indege imaze gufata ikirere cya Metrobet, ku buryo nyuma y'iminota 20 ibagezeho Jonas na Romero bagahita baza bayuzuje ibitwaro bya kirimbuzi birimbura UG44 n'imizi yayo yose, bikayirandura burundu. Naho we na Max Asha bagasigara badukurikirana ku itumanaho, bagerageza no kuduhuza ku buryo bibaye ngombwa basaba ubufasha ku ngabo za leta. Morgan yamaze kumbwira uko gahunda ipanza, nsezeraho. Nanjye ninjira imodoka nsanga Tayiga ari we wicaye kuri vola yicaranye na Britney nk'umugabo w'ingabo. Nsaba Britney kujya inyuma akicarana na Harisi, ndinda ko bagenda bicaranye kandi bari mu rukundo, bakibagirwa ko tugiye mu ntambara ikomeye. Britney nubwo wabonaga bimugoye kuva iruhande rwa Tayiga, na Tayiga ukabona ko adashaka kumuvira iruhande, ariko nk'umugabo bayoboye bose baranyubashye. Britney asanga Harisi inyuma, nanjye nicarana na Tayiga imbere, dupepera kuri Adurisi na Doris. Tubasezeraho duhita tuzamura ibirahure bya fime, ntibongera kutubona, nubwo twe twabarebaga neza tureba ukuntu bombi basigaye bifashe impungenge. Mbona ko ubuhemu twabakorera ari ugutsindwa urugamba tukahasiga ubuzima. Ibyo byatumye numva ishyaka rinzamutsemo, numva nta kosa nemerewe gukora na ritoya ngo tubasige mu gahinda. Tayiga we yahise ahagurutse imodoka dusohokera kuri main gate cyangwa se umuryango munini. Ndebye amasaha duhagurukiyeho mbona ni saa 11 z'umugoroba. Twamaze gufata umuhanda, Tayiga agenda arwana na mbutiyaje kugeza afashe icyerekezo cy'iburasirazuba. Nyuma y'amasaha menshi biza kurangira twinjiye mu ntara ya Hebron, dukomeza urugendo muri icyo gicuku. Umuhanda twawihariye ku buryo Tayiga imodoka yari yayitwariye mu bicu. Uko twagendaga niko yagendaga, mvugana na Morgan ku cyombo, ambaza aho tugeze, ambwira ko n'indege yamaze kuhagera ndetse bamaze kuyipakira ibisasu biremereye. Igisigaye ari uguhaguruka bakaba bayitembereza ikirere kugeza igihe tuza kubahera sinyare. Nyuma y'urugendo rurerure twageze ku mupaka uhuza ibihugu byombi. Nkuko Edmond yabitubwiye, dusanga wose warafashwe n'ibyihebe bigizwe umutwe wa UG44. Ako kanya bahita baduhagarika. Harisi arasohoka bereka ibyangombwa, babwira uwo ari we nk'umuntu wakoranye nabo, bamwumva vuba mu gihe bagishaka kureba ari nabo. Ahita akurayo pistoli bose uko ari 12, ahita basukaho urusasu ngo bataza guturaburiza. Tubona ko nkuko twabibasabye Edmond ku mupaka yahashyize abantu bake cyane. Iyi intsinzi ya mbere nyuma yo kwinjira ku mupaka. Ako kanya Harisi yaragarutse arinjira yereka Tayiga amerekeza yoberezamo imodoka, tukagera mu ishyamba rya Tasi mu buryo bwihuse kureba. Tubona wa munara Edmond yatubwiye, tugenda tuyobowe n'itara ryawo. Nyuma y'urugendo rurerure mu muhanda mubi, hari aho twageze Harisi dusaba ko duparika aho ngaho tukazamuka n'amaguru. Ako kanya Tayiga amera nk'uwinjije imodoka mu gihuru, turasohoka kureba ku isambano. Ni saa 9. Ako kanya turasohoka, twambara igikomando, twambara ibisarubeti, dufunga na butini, dufungura ibikapu, dukurayo imbunda, tuzipakira amasasu, twambara ekuteri zahujwe Bluetooth ku majwi. Mbese twambarira urugamba nk'indwanye nyazo z'intwari. Tumaze gufunga neza no kwambara intwaro neza, nkora y'icyombo ngo mbwire Morgan ko urugamba rutangiye, ariko mubura ku murongo. Mbona ko ubwo twamaze kwinjira mu ishyamba itumanaho ritaza kugenda neza. Ako kanya nsaba Britney gukoresha amahitamo ya kabiri yo kurasa ibara ry'icyatsi ryerekana ko tumeze neza. Ako kanya afungura isaha yari iregeye iminota 30, ahita arasa hejuru ibara ry'icyatsi ku buryo Jonas na Romero bagombaga kuribona, bakoherereza Morgan na Max Asha amakuru y'uko byifashe. Britney yamaze kurasa ibara ry'icyatsi akoresheje imbunda y'indinda rusaku. Harisi nk'umuntu hazi neza tujya imbere, hakurikiraho Britney. Tayiga tuzi inyuma, dutangira urugendo muri iyo nzira y'igihogere y'amaguru. Lucas nyuma y'iminota 30 twari twinjiye mu ishyamba neza, kuko twese twakirwa n'amatara y'amashanyarazi. Isaha ya Britney irasona rasa ibara ry'icyatsi nkuko Edmond yari yabitubwiye. Aho nta barinzi bari bahari, bivuze ko hari hateze ibisasu. Ntabyo gutinda, Harisi akora icyuma gipima ibisasu, dutangira kugenda tubitegura. Tuzamuka umusozi ducagagura ibitsinga.
kugeza tugeze hejuru. Ako kanya twigabanyamo amakipe, mbabwira ko tugiye gukubita abarinze hejuru dukoresheje umubiri, turwana no kumanukira ku maesikariye. Duhingukira mu kigo indani, Tayiga agahita yiruka ajya gufungurira imbohe zikajya habikwa intwaro zikadufasha urugamba. Nge na Harisi tukinjira mu ndake, tugatandukanya, umwe ajya mu cyumba kirimo imbohe z'umwihariko, undi akajya mu cyumba kirimo General Nathan na Colonel Mariduke. Noneho Britney agasigara yitsimbye hejuru nka mudahusha aducungira umutekano. Nta byo gutinzamo, twakoranye mu ntoki tubara ibyihebe byari birinze aho ngaho, tubona ni 40, ariko ubona bitatanye. Ako kanya turigabanya, tugenda tubyiba umugono, tukabigwaho gitumo nk'ibisinziriye, duhita duhonyora amajosi, ibindi tukabipfuka amazuru n'iminwa, bigapfa mu mutuzo mwinshi nta gukopfora, nubwo bimwe byatubonaga tutarabigeraho, tukajya mu bipfunsi n'imigeri. Ariko uburyo twari twihuse tukabishyira hasi mu isegonda rimwe, kugeza byose tubishyize hasi. Twamanukiye ku maesikariye, nyuma y'umwanya munini tugera hafi, dufungura umuriro, twinjira turasa urufaya rw'amasasu. Ibyihebe bishirira hasi mu buryo bitazi, byo bitungurwa no kumva urusasu rubiguyeho nk'imvura itunguranye. Uko twakabicanyeho umuriro, nahise mvuga ngo nicyo gihe umupangu ugatangira. Ako kanya Harisa nkoraho Tayiga cukwe ajya ahafungiye imbohe. Britney azamuka hejuru, nge na Harisi dusatira indake ku muvuduko mwinshi, ari nako turasa ibyihebe bihuruye, kugeza twinjiyemo indani dukomeza kubisukaho urusasu. Nyuma y'umwanya munini twiruka mu ndake, ibyihebe twabimariye hasi. Harisi yanyeretse icyumba nsangamo General Nathan na Colonel Mariduke, nawe akatira mu cyo akekamo Dr. Jeremiah n'umuryango we. Duhita dutandukanira aho ngaho, nkomeza aho anyeretse, ari nako mpura n'ibyihebe byambaye ubusa byikoreye imbunda ngo biratabaye, byose nkabisukaho urusasu. Kugeza ngeze mu cyumba Harisi yambwiye mpita ndasa umuryango, uhita ufunguka, ninjira mvuga ngo amaboko hejuru. Ntungurwa no guhubirana na Colonel Mariduke nkuko bamunyeretse ku ifoto, mpita mushyira imbunda ku mutwe, musaba gushinga amavi ku butaka kureba. Mbona abana b'abakobwa bakiri batoya yari yararanye nabo barimo kundebana ubwoba, mbabwira mbahumuriza ko igihe cyo guhohoterwa kigeze ku ndunduro.